Ndagusuje cyane nkwifuriza kugira ibihe byiza. Reka kandi nguhe ikaze kuri iyi video. Wayibonye titre ni iyi nkuru yasakaye cyane muri iki gihe. Ni inkuru yabereye vuba aha mu Bwongereza. Ni y'umugabo n'umugore bamara imyaka 10 babana, bakabafitanya abana babiri, byose bimeze neza mu buzima bwabo. Ubwo nyine rwanda rusanzwe rumeze neza, nta kintu kiruhungabanya. Muri iki gihe rero cy'intambara yo muri Ukraine n'Uburusiya, impunzi zo muri Ukraine murabona ko zahunze zagiye zigera mu bihugu by'Uburayi n'ahandi. Noneho impunzi zigera mu Bwongereza. Uko zageze mu Bwongereza rero, Abongereza ababishoboye bagiye bakira abantu mu ngo zabo. Hari iyi couple rero yifuje nayo kugira neza, yakira impunzi nk'abandi. Nibwo rero bakiriye bo umukobwa wo muri Ukraine mwiza, babandi bita Le Blonde, w'imyaka 21, umukobwa mwiza nyine. Nyuma y'igihe gito, icyumweru gusa, iyo couple bashakanye bamaze kwakira uwo mukobwa, icyumweru gusa hari havutse ibibazo mu rugo. Umukobwa n'umugabo bari bamaze gushudika bidasanzwe. Noneho umugore abona ko umukobwa nyine hari guteza rwasera nyine n'umugabo we, bya bindi bigaragara. Noneho we n'umugore bagirana ibibazo, nyine bitera rwaserera. Noneho wa mugore yirukana umukobwa kuko nyine yabona ko ari gutwara umugabo we mugaragara. Nyamara nta garuriro ryari gihari, kuko umugabo yahise akurikira wa mukobwa, amaze kumenyesha ko yiyemeje gutandukana nawe, akajya kwibana na wa mukobwa w'impunzi. Nta n'iminsi 10. Ni inkuru itangaje cyane kandi nababaje. Mu minsi itarenze 10 amenye uwo mukobwa, abana n'umugore we hashize imyaka 10 n'abana babiri, byose umugabo ashyize hasi gutya. Nta n'ukwezi, mu minsi 10. Numve Daeli yatangiye hari nk'ibisi 3 yari byagezeho. Yari yatangiye gupanga ko uwo mukobwa agiye kubana nawe, ubuzima bwe ari we mugore we, bese ubuzima bwe bwose bugomba kurangiriraho. Uwo mugabo abashyize hasi urugo rwe. Kumva umukobwa minota 2 akibona atazi, abaramukurikiye. Umugabo n'umukobwa bo basobanuye ko bakibonana buri wese yahise akunda undi, bya bindi bitavuga ko nta kundi nyine, bya bindi bita coup de foudre. Kubona umuntu ugahita umukunda byo gusara, bidasubira inyuma, ntutekereze ukuva ko ari we buzima bwawe. Urukundo nkuru tuba dukwiye kurukuramo amasomo. Hari ibintu biba bigomba kutwigisha. Gutandukana gutyo gusa, nta kibaye, ntaki ubonye undi minota 2 wagiye. Uru rukundo rero rwateye abantu benshi kwibaza, byaratsakaye. Abantu umugabo nyine baramwanze, abantu benshi biraterwa serera, ariko umugabo nawe ajya harasobanura ati ngewe n'urukundo nibyo. Nurumve, uru n'urukundo umuntu wese mutera kwibaza. Gutandukana gutyo gusa, ukabona undi aragendeye, nta cyabaye. Uru rukundo rero rwanyibukije indi nkuru y'umugabo noneho w'umunyarwanda watanze ubuhamya kuri kamera ko yatandukanye n'umugore we kubera ngo umugore we yanze kumuha telefone ye. Telefone gusa baba barayipfuye. Umugabo nawe rero mu byo yasobanuye ashakana n'uwo mugore we, ngo yajyanywe n'ubwiza bwe, yamukunze kubera ngo ubwiza bwe. Ngo umugore we yari mwiza cyane, ngo abagabo bose bakarangara, yari bamurangarira kwa barangarira ubwiza bwe. Urumva nawe ni ubwo bwiza bwe nibwo yavugaga ati yari mwiza cyane bose. Wumva ko bwiza nibyo kwa nicyo yakurikiye. Urumva nibyo yashyize imbere, nibyo yamukundiye, ni nacyo yavuze, niko yavuze. Donc nta nawe yabaye nka coup de foudre abakunze umugore. Noneho umugabo wo mu Rwanda we
ukuntu batandukanye nabyo ni ibintu wibaza. Ingo z'iki gihe ni ikibazo gikomeye. Ubwo ngo umunsi batandukana, umugabo yabwiye umugore ngo mpereze iyo telefone yawe cyangwa turangizanye turere abana. Ubwo wenda hari ibyo sinzi ibyo yashaka kurebamo, cyangwa umugore ari guhamagara n'abantu, ntabwo yabisobanuye, ariko niko yavuze ngo mpereze iyo telefone yawe cyangwa niba utayimpaye turangizanye turere abana. Ultimatum, wow. Hey, muri kumva umugore rewe yabigenje ati nawe nyine, ubwo nyine nawe yahagaze ngo yaramushubije turangizanye. Voilà. Hey, wow, ça fait froid au dos. Bite ubwoba uhita wumva urugo ubwo rukaba rurahira da. Kubera iki? Kubera ubwiyemezi bw'abashakanye. Rusenye ngo wenda tuvuge ko hari n'utundi tubazo, kuko ntazidakomana amahembe iyo zibananye, ariko nyiraba yazana ngo wo gutandukana ubwiyemezi. Orgueil ni ikintu kibi cyane. Ubwiyemezi busenya ingo nyinshi cyane. Orgueil, abantu batazi orgueil irazisenya hanze aha ingo nyinshi. Orgueil yarazimase. Ubwo byageze gute? Uyu mugabo ngo yahise agenda. Urumva ubwiyemezi yahise agenda, ahita apanga ngo ibye. Umugore yamubwiye turangizanye. Okay, turangizanye. Bagiye muri turangizanye. Umugabo ngo apanga ibye byose vuba cyane, aba aragiye. Ariko murumva ubwiyemezi aho bugeze abantu bashakanye. Buriya umugabo yakinnye n'umuriro. Ntabwo yarazwenda ko umugore amusubiza gutyo, yumvaga ko bidashoboka. Yakinnye n'umuriro. Abwira umugore ngo ahitemo kumuha telefone, ubwo hari ibyo yashaka kurebamo, cyangwa ko batandukana. Abantu bafitanye abana abantu bafitanye abana, telefone, kureba muri telefone y'undi bakabipfa. Ibintu byo kureba muri telefone nyine urumva wenda haba harimo market kutizerana. Ubundi telefone y'undi umuntu akina kuyirebamo kubera iki? Sipisi by'abashakanye, buri wese yiruka kuri telefone y'undi, undi akareba iy'undi, birirwa bajya kureba telefone. Umuntu adashobora kuvuga ati umuntu wanjye ndamwizeye, telefone simukeneye. Abashakanye nabwo umugabo yakubwira ati zana iyo telefone, ukanga kuyimwereka, nabyo ni ikindi kibazo. Kuko niba ntacyo wikeka, telefone ntuyishyira hari, uyambika hari, undi akaba yayifata akaba yanayihamagaza. Ubwo urumva byose ni ibibazo by'ingo z'iki gihe, aho udashaka ko ari muri telefone yawe, nawe ukangutizana iyo telefone yawe cyangwa turangizanye. Ubwo urumva nyine uwo mugabo nyine uko byagenze. Ubwo yakinye n'uwo muriro nyine, ubwo baragiye azinze ibintu ngo aragiye. Murumve, kubera ubwiyemezi ntiyashaka no gusubira inyuma, ahisemo kujya kure y'abana be. Ibyo bagezeho byose akajugunya kubera kwiyemera gusa, kubera ko umugore yavuze turangizanye, ndavuga ngo turangizanye, none ahise asubiza ngo turangizanye, n'umugore arasuzuguye, urugo rwanjye ndarusenya. Voilà, n'abana banjye sinyizongera no kubana nabo ubwo kubera ambwiye ngo turangizanye. Urugo rukaba basenye. Umugore nawe murabyumva yahisemo turangizanye. Kubera iki? Ubwiyemezi. Kubera ko agomba kwereka umugabo we ko yihagazeho. Adakangwa na turangizanye. Ntakangwa na turangizanye. Umugabo amubwiye, arora arabimubwiye, nawe turangizanye. Maze na nyuma ntiyisubiraho ngo asubire inyuma. Ahantu ubona ukuntu ubwiyemezi ari bubi. Ni ibintu biteye ubwoba. Wa mugabo yaravuze ngo yaragiye, ariko urumva ko ubwo yagiye atazi ko nyine rurangiye, avuga ati wenda hari ikintu kizahinduka. Yaragiye ategereza ko ngo umugore ngo amutelefona ngo bakemure ibyabaye, ngo amubwire ati wenda sheri garuka.
wagiye gute ibiki n'ibiki mbese amubwira ati se kuki wagiye gusuriye he ibiki mbese bongere bavuganire kwa bakemura ibyabaye basubirane yumvaga ko ubwo bahari uburakari ariko yaravuga ati narategereje ndaheba murumva ukuntu yari yakinnye n'umuriro nawe ntabwo yarazi ko akinnye no gutandukana yarazi ko ataraho biragera yarategereje ngo arabura ategereza ko umugore amuhamagara arabura anyumviye nawe se ategereje umugore arabura ariko nawe ntiyavuga ati reka mpamagara umugore kubera iki ubwiyemezi iminsi iratambuka indi iratambuka umugabo ategereje ko umugore amuhamagara tekereza we ntashobora kumanura yawo ubwiyemezi nawe ngo ahamagara umugore ategereje ko umugore amuhamagara kugira ngo nyine yerekane ko ari uri hejuru umugore n'ugomba kwirabisa kubera urugo rwe aremera rute kubera ko umugore ataramuhamagaye atari we ntiyafata ntiyaba emble kuba emble iminite satokutwa nuko nguko ingo zisenyuka kwicisha bugufi birabura buri wese agahagara kuri pozisiyo ye tu ubundi bagahangana abana babo bakaba bahaye kurirwa umwe hariya mbe hariya kubera iyo mpamvu guhangana tu ubwemezi nibwo ngubwo iminsi yaratambutse umugore ubwo nyine wari urasenyutse ubwo murumva nawe n'umugore nawe wenda yarategereje simbizi byo ntabwo mbizi kuko njye n'ubusi by'umugabo yavuze umugore nawe buriya yarategereje ategereza wenda ko umugabo nawe amuhamagara ngo bikemuke wapi nuvuga ngo umugabo yarategereje n'umugore ategereje habura n'umwe muri babiri ufata iki iya mbere ngo abikore mutekereze un couple abashakanye bameze gutyo aho haburamo n'umwe wemera kuba gucisha makeya akareka ibyo kwiyemera kumva ko ari gukomeye kuba kwerekana ko ahagaze bwuma agafata iya mbere yo guhamagara undi ngo baganire ku byabaye wenda byatewe n'uburakari babikemura buri wese nta mugore ntahamagaye umugabo ntahamagaye buri wese ahagaze ukwe gusa rurasenyutse tu ni ibintu biteye ubwoba ni ibintu biteye kwibaza ibyo bintu rero biriho cyane ingo nyinshi abashakanye bahangana bagahimana kubera ubwiyemezi gusa ubwiyemezi kaurugera peti ni gatoya ariko gasenya ingo nyinshi hanze aho ikiburi cyane n'ibyango ni ikibukwa ingo nyinshi zirasenya gukumirwa biteye ubwoba ingo ahantu nicyo kigaragaza ingo ukuntu zihagaze shitani yarazigendereye tugomba no gusenga shitani yagendereye ingo no kuri biteye ubwoba biteye agahinda buri wese agomba gusengera urugo rw'abandi ingo umuryango no gusengerwa shitani yarawugendeye urugeye irasenya ingo nyinshi ubu abantu bashakanye barahangana bagahimana kugeza urugo rusenyutse baba bari muri nzakumvisha nzakwereka uretse n'abatandukanye baranatandukana bakamera ngo uretse nzakwereka bakaba muri nzakwereka wenda hagati harimo n'abana les divorce aussi barabikora ukibaza niba abo bantu barakundanye abantu barakundanye cyane barishiri shushu ndagukunda bya bintu byose barasiba bakibagirwa bakabisiba hasi bagashyira hasi ubundi bagahangara paka nta n'ikintu gihari wenda gikomeye kumvikana gusa kuvuga ngo ndakumvisha ndakumvisha biteye ubwoba ukibaza niba tukiri abantu bashyira mu gaciro bikakuyobera shitani yadukiriye ingo kuzisenya kubera iki ibintu nk'ibi bishoboka kandi byabaye icyorezo hari divorce nyinshi usanga zituruka ku bintu bidakomeye zirahari pe nubwo hari izindi ziba zigomba kubaho pe kuko hari impamvu zumvikana numva arazikozeho n'ikiganiro bya bindi bitihanganirwa ibyo birumvikana abantu bagatandukana kuko hari ibintu biba bikomeye kugira ngo buri wese abeho mu
mahoro. Ariko hari n'izindi divorce zibaho vraiment ari ibintu abantu bashaka gukemura bakuyemo ubwiyemezi, bakuyemo koroherana, bakuyemo kuganira, bakareba ibyo bintu bapfa bakabishakira igisubizo. Buri wese agahukiramo imbaraga ze, buri wese akavuga ati mbese nakoze icyo ngomba gukora kugira ngo udasenyuka. Aho abantu benshi barabura, buri wese akireba avuga ati mbese ko mbona rugiye gusenyuka, njyewe nakoze ibishoboka byose kugira ngo nturusenyuke. Buri wese yibajije gutyo, ingo nyinshi zaba sove ntabwo zasenyuka. Buri wese akabyibaza ati nakoze ibyo ushoboye, dore ibyo nakoze agana mu cyiza ngo udasenyuka, n'undi akabikora. Hari nyinshi zitasenyuka, ariko ntabwo abantu bashaka, ntabwo abantu babikora. Izi nkuru zombi rero, iyo uyo mu Bwongereza n'umunyarwanda twazifatiraho amasomo y'ubuzima menshi. Ni ukubera iki utuntu tubona ko ari duto, ibintu bidakwiye gusenya urugo bisigaye bihirika ingo z'iki gihe, ukabona rurahinnye mu gihe gito cyane. Ubwongereza akurikiye la blonde l'ukrainienne, umukobwa mwiza w'umujene araje, urugo yubatse mu myaka 10 n'abana be arajugunya rigende. Kubera iki? Kubera ubwiza bwe gusa, kubera ubwiza. Ni la blonde ni abazungu bakunda les blonde, ni abakobwa bakunda cyane. Ati uyu mu blonde ngewe mbonye urugo rwose abana ntacyo ndi akagenda. Ibyo yubatse byose, ibyo bamaze kugeraho n'umugore ntacyo bimubwiye, byose yibagiwe, yagiye. Urukundo nk'uru rwa coup de foudre rugendera ku bwiza nyine abantu benshi barugenderaho, ariko ni urwo kwitondera, kuko umugabo akamarana umugabo kuko mubwira akamarana imyaka 10 n'umugore bakabyarana abana babiri, nyuma akamujugunya kuriya byoroshye nta n'ikintu kibaye. None se twavuga ko nta rukundo na ruke yari amufite? Nyamara yaramutaye. Asanga umukobwa yamukundaga, babanye bakundana, ariko yaramutaye. Asanga umukobwa akimara guhura nawe nta n'igihe gishize, minsi 10 tarana. Ikibazo cy'ibintu nk'ibi, abantu benshi bitiranya ibintu bibiri bitandukanye. Niyo amasomo twakora, ibintu bitandukanye. Urukundo nyarukundo na rwa rundi rwa coup de foudre ni ibintu bibiri bitandukanye, biratandukanye. Nyama abantu nyine hari agendera kuri coup de foudre akumva n'urukundo, ko yakunze, ko yabonye umukunzi, ubwo bakundanye, ubwo bagiye kubaka urugo. Ariko urukundo nyarukundo rutandukanye na coup de foudre. Ibi by'urukundo rwa rundi rwa twamukunda, ni indege sinzi ko bakwita museko, rwa rukundo rwa coup de foudre bya bintu byakukanye. Biriya ya coup de foudre ntibimara n'igihe kinini, ntimara kabiri. Wishira umuntu gusa, wishimira umuntu gusa, kuko hari akantu afite kagukuruye katumye uva mu byawe. Hari akantu ntabwo we sinzi uwo wagasobanura, uko asa byagukuruye, uko avuga, uko areba, son charme byagutero charme nyine yakuzaje. Mbese hari akantu kuri we kagusajije gatuma uva mu byawe. Ariko urukundo nyarukundo ntabwo ari kubisa. Urukundo nyarukundo rutandukanye na coup de foudre. Ntabwo ruza mu gihe gito gutyo na coup de foudre usara. Urukundo rwo rurubakwa igihe kinini, rurubakwa ukagera igihe rushinga imizi rugakomera, bitewe n'uko rwubatswe nyine, n'uko abarugize barwubatse. Niba urukundo rumaze imyaka 10 ruhirimishwa n'isha itamba, l'ukrainienne ishitamba, hano hari ikibazo. Nicyo kibazo tugomba kwibaza, hari ikibazo kibitera. Ni ukubera iki? Nuko urwo rukundo ngewe rutari rukomeye, ntabwo rwari rufite les bases solides. Urukundo rw'umugore n'umugabo b'Abongereza ntabwo rwari urukundo rushinze imizi, rwari rukwiriye. No mwene nk'urwo coup de foudre nyine akantu gato karaza kakaruhimisha. Niko bimeze. Ni inkundo z'iki gihe zidafite les bases solides, zidafite ahantu hashingiye hakomeye nk'uko wubaka inzu, shyiraho fondation yindi ikomeye.
iyo haje umuyaga mwene nk'iyo nyine urasenyuka. Inzu zitazizeho fondasiyo ikomeye irasenyuka. Ni kimwe n'urukundo z'iki gihe. Urukundo rw'iki gihe nta kintu gikomeye ruba rushingiyeho, mwene nk'izo rero rudafite fondasiyo solide zirasenyuka. Niyo mpamvu abantu bashakana bagomba kwitonda bakubaka urukundo rwa rundi nyine urwo rukomeye. Aha niho tugomba kwibaza ibyerekeye umubano w'abashakanye. Niba tugiye kubana, tukabanza tukamenya mbese ni iyihe ntego dufite yo kubana nk'abashakanye. Kubera iki abantu bashakana? Kubera iki abantu bashakana? Ubwo ibyo ukabyibazaho. Ni uko bakundanye, ariko cyane cyane ni uko wifuza kugira ikintu wubaka ari babiri. Ikintu wubaka ari babiri, ntabwo ari urukundo gusa. Hari indi objectif bafite, hari indi ntego bafite, bashaka kubaka. Niho tuvuga nyine bashaka kubaka urugo ni urwa babiri. Ubwo urumva ko mufite objectif, abantu bafite icyo bashaka kugeraho, ntabwo bahagarariye ku rukundo gusa, hari no kubaka icyo kintu. Abantu bategera bati twahuye kugira ngo twubake, na rwa rukundo bavango rwagiye. Iyo mufite objectif nyine intego mwarwubaka, mukaruha nyine iyo fondasiyo ikomeye. Intangiriro y'icyo ugiye kubaka igomba kuba ikomeye. Ni nk'inzu, iyo fondasiyo idakomeye irahirima. La base ou la fondasiyo yo kubaka urugo niba ishingiye kuri coup de foudre nyine, niba ishingiye ku bwiza gusa, rushobora kugwa vuba. Ahandi abantu benshi bashingira ku bwiza gusa, ruragwa vuba cyane. Akantu gato karaza wigendere. Nkuko uriya Mwongereza yabonye umukobwa mwiza agahita agenda asezera. Nuvuga ngo nta fondasiyo yari hari no mu rundi ikomeye. Ni kimwe nawe umunyarwanda ngo nawe yarakunze umugore ngo bwiza gusa, cyangwa se ngo yamukunda gusa, izindi fondasiyo ziri ntazo yatubwiye. Ni ibintu rero bibabaje, ariko biriho cyane, kuko ntabwo twigishwa bihagije icyo urukundo nyarwo rw'abashakanye bivuga. Urukundo nyarwo rw'abashakanye icyo bivuga icyo ari cyo. Twumva ngo turakundanye tugiye kubana bigahagarara, ariko ntabwo twigishwa icyo ari cyo. Aha niho rero hari ikibazo gikomeye, ari nacyo gitera amadivorce menshi. Hari abagabo benshi bakurikira ubwiza, babandi bakururwa n'ubwiza gusa, agapfa kubona umukobwa mwiza atambutse. Kandi bariho benshi abagabo bakururwa n'ubwiza amaso. Ubwiza hari yego si bose, harimo nyine abareba ubwiza ariko bakara n'ibindi, ariko abagabo benshi ubwiza nibwo bakurura. Agapfa kubona umukobwa mwiza atambutse akaba aratwawe, ati nifuza kububakana nawe, ndumva nshaka kubakana nawe urugo, ndumva namukunze. Agendeye ku bwiza gusa, amaso ye niyamuyoboye, akumva ko kubona ubwiza bw'umugore buri gihe bimunyuze. Akumva ko wabibona bimunyuze bihagije, akumva ko bihagije. Urumva ko ni intangiriro idafashije, ni intangiriro idakomeye, kuko kuba mwiza gusa ntibihagije ngo urugo rube rwiza kandi ruzarambe. Ubwiza bwonyine ntabwo buhagije. Ubwiza buhari ni byiza, ariko hari n'ibindi umuntu akeneye kugira ngo urugo rukomere rwuzure. Ntabwira urubyiruko rushaka, ntabwira abantu bashakana bakiri bato, bagiye bamenya ko urukundo gusa rutubaka, urukundo rwonyine ntirwubaka. Abagore nabo hari benshi bashyira imbere ahazaza habo. Yego ni byiza gushyira imbere ahazaza habo, ariko bakagira ahazaza habo hashingiye ku mugabo gusa, bigatuma bareba ibintu bagakurikira abagabo kubera ko bakize, babonye bafite amafaranga, bagakurikira ubukire, amafaranga menshi, ugasanga nibyo bahaye agaciro kurusha ibindi bintu. Ariko ubwo bukire bwonyine ntabwo buhagije ngo urugo rugende neza. Abagore ibyo bagomba kumenya. Muri rusange rero, ntabwo ubwiza bwonyine cyangwa ubukire bwonyine buhagije kugira ngo urugo rukomere. Ni ngombwa cyane ku mpande zose kureba indangagaciro z'umuntu. Niba uri umugabo, mbese umugore ugiye gushaka afite n'imico myiza, n'ibihe bindi bintu byiza bimuranga wagenderaho? Ni ibiki muhuriyeho se, cyangwa se byakuzuza bindi afite wumva bigufashije bituma umukunda? Mbese mufite icyerekezo kimwe ku bijyanye n'umuryango? Arangwa n'iki? Niba uri umugore, mbese ubukire bw'uwo mugabo abaye atabufite, abaye abutakaje,
nta bintu asigaranye, akaba umukeneye byose bikagenda bigashira. Ni icyo ubona kindi afite yasigaranye cyagufasha nyine ko mukomerana mugakomezanya. Afite imico myiza se, afite indangagaciro nziza za kigabo ku buryo atahera hasi mu maganya, ntashobore no kweguka. Mbese ni umugabo utazagusuzugura yitwaje ubukire bwe. Mbese azagufata ukuboko aho biri ngombwa. Mbese hari ibindi byinshi ugomba kureba. Muri rusange hari ibibazo binyuranye umuntu wese agomba kwibaza kugira ngo amenye niba yaguye ku mugabo cyangwa ku mugore mwiza. Akareba uwo agiye gushaka, yaba umugore yaba umugabo, ukabanza ukareba n'ibindi. Ntuhere ku bwiza, ntuhere ku bintu, ukibaza mbese umuntu ugiye gushaka ni umuntu utazashyira hasi, ni umuntu utazagushyira hasi ngo aho kugira ngo agufashe azagushyira hasi. Mbese azagufasha kuzamuka. Mbese ni umuntu wakwishyira mu mwanya wawe wagize hari ikibazo. Ni umuntu wakwishyira mu wundi muntu, mu mwanya w'undi muntu se. Akaba afite umuntu impuhwe, umuntu ufite impuhwe ayishyira mu mwanya wundi, agirira impuhwe abandi bantu. Nabyo byerekana ko ari umuntu ufite uwo muntu, ari umuntu muzima. Nta ntungane ibaho, ibyo nibyo numva. Ariko hari ibintu ugomba kureba nabyo byagufasha kuguti ese ibi ngibi barabifite, ese ibi ntabifite, ese ibi abifite ku ruhe rwego, ese ibi nabyihanganira. Ibintu byinshi. Mbese intege nke ze nazihanganira. Udukosa twe mubonaho, utwo mbona ushobora kutwihanganira. Hari amakosa umuntu ashobora kwihanganira, hari amakosa mato atavuga ngo abantu ngo babana. Ukareba ese ni ibintu wakwihanganira, mbese ni ibintu wakwihanganira. Ni umuntu ushobora kukugirira icyizere, wowe ushobora kumugirira icyizere, wowe ukakimugirira. Ibyo byose ni ibintu umugore umugabo agomba kubyibaza. Ni umuntu ushobora kugira icyizere mu gihe gushaka. Ntugendere kuri namukunze, oya byonyine ntibihagije. Ntugendere kuri nabonye afite ubukire, oya. Hari ibindi ugomba kwibaza, ibibazo byinshi ugomba kumwibazaho, ugafata igihe cyo kubyisubiza ukabigenzura. Mbese wumva umeze neza iyo uri kumwe nawe? Hawe nabyo ni ngombwa. Ntabwo umutinya, wumva umwisanzuyeho, wumva mbese iyo muri kumwumva wishimye, urumwe gukunda, yumva umukunze. Mbese hari ibintu byinshi wumva kimwe nawe ku byerekeye ubuzima. Mbese mushobora kuganira mukagira icyo muhurizaho, mukagira umwanzuro mufata. Ni umuntu mwakwicara mukavuga muti ibi ngibi tubigenze gute, akakumva nawe ukamuha igitekerezo nawe akakiguha, mukagira icyo muhurizaho, mugafata umwanzuro hamwe. Urabona hazaza hanyu mu myaka myinshi, wenda mu myaka 20, 30 muzashobora gukomezanya. Ibyo ni ibintu byo gutekerezaho. Urabona ari umuntu muzabana mu myaka 30 murebye mukakomezanya 20, muzagirana ahazaza hanyu hamwe. L'avenir urabona mwayikora, mugakorana urugendo igihe kirekire. Ibyo kugira umuryango mu byumva kimwe, byinshi nibazo mugomba kwibaza, bya bindi bigufasha kumenya umuntu, mugatangirira kuri les bases solides, intangiriro ifatika. Wamaze gushinga ibyo byose wabigenzuye, apana kwiruka ngo yaje namukunze byo turabanye. Reka turangiriza aha rero. Muri make, ntugakangwe n'ibiguruka, ntukagwe mu mutego w'urukundo ruhutiyeho. Umuntu wese ndabimubwira, bya bindi by'ako kanya, yaba umugabo yaba umugore, ibintu by'ako kanya biriya ni bibi cyane. Bya bindi ubona ho namukunze turagiye, bene urwo rukundo ni urwo kwitondera, kuko bene urwo rukundo nyuma rukuzana ibibazo. Ahanini niko bimera, ruzana ibibazo ruhutiyeho, kandi ubuzima ni bugufi. Ntabwo ari byiza kugicisha urukundo rwo mu kirere, rwa rukundo ruhutiyeho ukajya kwibabaza kubera ko utatekereje bihagije. Hoya, fata igihe cyawe ubone umugabo cyangwa umugore muzima kuri wowe, maze mwubake urukundo rukomeye rufite imbaraga mu gihe gikwiye. Wihubuka. Urukundo ni nko kubaka entreprise, umushinga. Iyo uyitangiriye ku buryo bufatika, irakura
ikageraho ikaguha inyungu. Iyo itangiriye hasi nta kintu gifatika irahomba. Urukundo ni kimwe. Urukundo narwo iyo ruhagaze kuri fondasiyo, intangiriro yarwo ikomeye, rutera umunezero, ukagera kure, ukarwubaka rukagera kure. Ni wowe ubwawe ugomba guhitamo niba uzakurikira urukundo nyarukundo cyangwa urukundo rw'ibiguruka. Uzumva guhitamo, ni wowe ubwawe ugomba kubyihitiramo, ugatekereza niba uzaguruka, uzabona ukuntu ugaguruka, cyangwa guti ngiye nzitonda banze shaka umuntu nabanje kwigaho ibi byose tumaze kubona. Ni ngombwa cyane kugira ngo utazicuza. Abantu benshi barahubuka nyuma bakazicuza, ugasanga mvuze niba umugore, umugabo wanjye nashatse umuntu umeze gutya, umuntu umeze gutya wananiranye, kandi mbere utaragize igihe cyo gufata nyine uwo mwanya ubyigeho. Ni ngombwa cyane kwiga ku rukundo ushaka kujyamo bihagije, ntukurikire ibiguruka. Byaba ari byo nateguye kuvuga uyu munsi. Reka turangiziriza ahangaha, ubwo inkuru yindi, ikindi kiganiro tuzakoraho ubutaha byerekeye kwiteza imbere rwose no kugirana inama. Urugo rwiza narwo ruri mu bintu biduteza imbere. Iyi shene y'abantu bashaka gutera imbere, kugira urugo rwiza, ukamenya gushaka umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza, nabyo biri mu muntu bigufasha kuzamuka, ukiteza imbere, ukabaho neza. Umugore ukuzamura, umugore mwubaka mudasenya. Iyo usenya ntabwo watera imbere, wubaka usenya. Urugo ruri mu bintu nabyo ushobora gutuma umuntu yubaka ubukire akagera kure, kubera ko mufashanya, mwazamura undi, mukaba mwakorera hamwe, urugo rwanyu rukazamuka rugatera imbere, kubera ko mushyize hamwe, mwumvikana, kubera ko wahisemo neza. Urugo ni ikintu très important ku bantu nabo bashaka gutera imbere. Urugo rwiza nirwo rufasha gutera imbere. Nuvuga ngo nayo ni sujet ijyanye na shene yacu yo gutera imbere, kwiteza imbere, tukamenya imibanire myiza tugomba kugira, yaba mu ngo zacu, yaba mu bandi bantu bo hanze, idufasha gutera imbere tukagira n'ibintu. Murakoze rero, ubwo mugiye ibihe byiza, naho ubutaha ku yindi video.